Kado, Kadogo, Kadogo sha. Karame boss. Wenda tuvugane. Nabitabye boss. Ntabwo biraboneka ko nshaka gusubira mu kazi. Reba, ni amasaha ageze kweri. Si ubu nzajya gukora akazi amasaha y'ikirenga nk'aya ngaya, nakurindiriye nibura ngo ubanze uhishe kubera uburangare bwawe, nindangiza nze nicara ntegereze ibiryo kweri? Boss. Wajya umbabarira. Boss. Eh. Noneho muranyica. Zana, uzicwa n'ibindi. Njye kwanga uzicwa na mugega, ariko ntabwo yakwica. Muzi ukuntu byagenze? Cyagiye nagiye kuzana amata ya bebe. Ndabyumva, ugiye kumbwira ngo amafaranga wayata. Ntacyo, ntacyo. Nyine inyama nari nazisize, nasanze yambwa yazijyanye. Burundu se? Yazijyanye nyine, ngarutse nzibuze nyirukankaho. Wirukanka ku mbwa? None uzana nasanze yazijyanye muri toilette, kandi uzi ko cyagiye bebe akishyiramo umwanda batigeze banayikoropa. Kandi arwaye diyari bikamugiye ko arwaye inzoka kabebe. Ibaze ko noneho nyuma n'imbwa yanze kuzirya. Washa ugenda se? Eh. There is God. Oh. Will Uzabi. you keep quiet? Zanduye zuzuye umwanda. Zana turore. Ubwo se nziza niko? We, zana turore, zana turore, nta kibazo. Umukozi uri ahangaha. Ndabwira nyakubahwa kwigisha, natakwigisha ubwo azashaka undi, kuko ndabona rwaserera ya Kadogo ntayibasha. Umuntu urangara nk'uvutse ejo, kuri izi connexion zo kanare kurese we. Bose nari mbizanye. You be mumu. Ndebera ukuntu zisa kweri. Ese sinababwiye ko zagiye mu mwanda, bose? Eh? Ko zagiye mu mwanda. Niko gutukura gutya, eh? Uyu muhondo waturutse he? Ni umwanda bose, izo nyama do reka nuko bose mbabara wirya inyama do uretse iyi nyama wirya Ndakwirukana wa mbwa we. Warwara. Uretse, uretse. Continue. Waretse kurya, nimpfa nzahembwa nande? Ntiwaje unsanga? Basi reka ubanze Ntiwaje unsanga umpembe. hano? Reka ubanze umpembe, ubundi mujye mwazirya bose, ziriho umwanda. Ndakora twumve. You are Bose a murazirya. mumu man. Ko diyare nimba mwana wanjye ndamuvuza. Muraziriye. Akira. Numva ko zinanteye inkorora. Uretse, ndibutse. Bose mwaretse. Uretse. Mwaretse kurya izi nyama. Uretse, niko urabona uburwayi mwaranye imyaka 10 igihe njya mu Buhinde? Ndabubona, ndabwibuka bose, cyagiyemo marayo icyumweru nkajya ndya bya biryo, noneho nisanzuye. Ikimara gusa. Burya rero umuganga wawo yambwiye ibintu nanga kubivuga, arambwira ngo njye ndye inyama zavuye hariya hantu. Ndavuga nti uragatsindwa n'Imana. Ariko yari No. umupfumu. Eh? Yari umupfumu. Simbizi, gusa nsanze bikora. Ariko bose nanjye cyagiye kurya imiti nanyweye. Uzakira. Bose mwese muraziriye. Uzakira. Muraziriye, ngende se? Akira mba, ariko uretse numva. Bose ariko ntabwo Gusa- muri abana beza. Niko utagira ikibazo. Muraziriye koko. Uzi ko yabona yariyeho. Bose koko muri inyama mwaretse koko nkazirira, mwaretse nkazirira. Ukazirira, akira. Bose murakoze cyane. Ukwezi gutaha ntabwo kuzijugunya, reka nze pusi pusi. Ukwezi gutaha ntabwo uzaguhemba. Uzisangire n'ayandi. Wumvise? Niba byo gusangira na Ukwezi gutaha ntabwo uzaguhembwa. Bose, kubera inyama se? Oya, humura, zirya. Ntabwo wabinkora rwose. Eh. Kandi mbikora.